umwijima uwufatiye ibi bintu bikurikira: uwuhaye inzabibu, ukawuha na soya, waba uwugaburiye neza. Ubwonko bwawe bugomba kurya, amagufa yawe agomba kurya, imihore yawe igomba kurya. Twongera kwibutsa benshi cyane ko amagufa arya ibintu ikintu cyerera hejuru, kandi mu muntu nawe yerera mu mutwe. Mu mutwe hakwiriye kuba harimo ibinyampeke byinshi kugira ngo nibura uko imirongo y'ikigori imeze n'imitanyu y'ishaka uko imeze, n'iy'amasaka, n'iy'uburo, n'iy'umuceri ndetse n'iy'ingano, ujye wumva ko no mu mutwe wawe hagomba kuba harimo za fakirite zitandukanye. Ntabwo ufite umurongo umwe nk'uw'ikirayi. Ku ngingo ya 6 y'amagara mazima ni imirire myiza ivura indwara. Muri Zaburi 104 buriya kurya nabyo biri muri gahunda. Kubw'ibyo abatabizi bajya bibwira ngo ubwo birahagije gusa kurya, ariko ntabwo bihagije kurya gusa, ahubwo kurya nabyo birakenewe mu buzima busanzwe, kugira ngo nibura abantu b'Imana bajye bamenye neza ngo ntabwo tubereyeho kurya, ahubwo turya kugira ngo tubeho. Ndasubiramo, tukorera ngo ce n'est pas vivre pour manger, mais c'est manger pour vivre. Niko abafaransa bavuga. Ntabwo uri kwisingurye gusa ntubereho kurya, ahubwo urarya kugira ngo ubeho. Noneho keton arimas toremel, ubwo bizagusanga noneho ibyo urya ari byo bijya bikuvura. Iyo umuntu ariye neza, ibyo ariye aba ari imiti. Iyo umuntu ariye nabi, ibyo ariye biramurwaza. Niyo mpamvu bisabwa kuzirikanwa ngo nibura buri wese abashe kumenya neza. Muri Zaburi 104 umuntu waho wa 14 kugeza 15 harimo amagambo navuga ko buri wese yaba ayazi. Amereza ink'ubwatsi, ameza imboga zo kugaburira abantu, kugira ngo abakurire umutsima mu butaka, na vino yishimisha imitima y'abantu, ngo aboneranishe mu maso haba amavuta, kandi umutsima uha imitima y'abantu gukomera. Imboga nizo kugaburira abantu, umutsima ni wo gukomeza umutima. Ntabwo ari benshi bajya bamenya neza. Kuko ngubu yakubwiye bati nyabuna umuntu agomba kwakomeza umutima. Abantu benshi cyane muri kino gihe bakurikiranye, abenshi babaho bakunda tuberkire, ibintu by'ibinyamizi, ugasanga aribyo byabakwiye cyane bikabatwara. Ntabwo bikwiriye, ntabwo bikomeza umutima. Bigiye bikenerwa kugira ngo umuntu atazahora ahugiye mu mibare gusa, ariko bikwiriye mbese ngo n'igihe uri kumwe n'abandi we ko nabatayigiye. Niyo mpamvu y'ibinyamizi, kugira ngo n'igihe uri kumwe n'abandi yumva ko niyo societe nayo iragukeneye, nawe urayikeneye, kugira ngo ugire igihe cyo kwiruhura mu bwenge. Ariko umutima ukwiriye gukomezwa n'umutsima. Uti kubera iki? Buriya umutsima uva mu binyampeke. Ibinyampeke ni mu bireba muzasanga ari ibinyamahundo. Niba ari ibinyamahundo rero burya amahundo ni icyo bita epi, yarangiza ni ikintu cyerera hejuru, kandi mu muntu nawe yerera mu mutwe. Mu mutwe hakwiriye kuba harimo ibinyampeke byinshi kugira ngo nibura uko imirongo y'ikigori imeze n'imitanyu y'ishaka uko imeze, n'iy'amasaka, n'iy'uburo, n'iy'umuceri ndetse n'iy'ingano, ujye wumva ko no mu mutwe wawe hagomba kuba harimo za fakirite zitandukanye. Ntabwo ufite umurongo umwe nk'uw'ikirayi, ufite umurongo umwe nk'uw'ikijumba, ahubwo muri wowe ugomba kuba ufite amahundo nawe mu mutwe, kugira ngo niba biburira iburyo ujye ibumoso. Ni bibi abantu mujya mwumva buri gihe ngo bahuye n'ikibazo ngo babaye traumatize, aba ari uko yagize umurongo umwe. Niyo mpamvu bavuga ngo dans la vie tout se passe inaperçu. Muri ubu buzima uri kureba byinshi bitambuka utabizi. Niyo mpamvu ukeneye ibinyampeke, kugira ngo ibyo binyampeke wowe ubwawe nibivuga ngo byarumbye uvuge ngo ubwo ahisuka haranze ngiye kujyaho ubucuruzi. Nujya ku bucuruzi bikanga, ubwo hajya haho gucura. Noneho gucura n'ibyanga aho kwikorera haze. Ni bibi cyane kugwira ubugi bumwe, ukeneye ibinyampeke. Niyo mpamvu bavuze ngo umutsima uha imitima y'abantu gukomera. Ushobora gukura umukoresha none ejo ukazaba umukoreshwa, nabyo bizakunyure ntukiyahure. Biragusaba ngo byanze bikunze. Ushobora kuba none uri muzima ejo uzarwara. Ntibikavuze gutanga inama nziza ngo nukuryamye hamwe, kuko birashoboka muri iyi si hari igihe wakora impanuka ukamugara. Birashoboka. Birakwiriye ko mu bwongo bwacu habamwe ibinyampeke bihagije, cyane cyane bifite ibara ritukura, ibintu byose by'inzirungu bitari umweru dede. Yarangiza
ikigori nikiyemo gusa byo ngibyo gusa kugira ngo nibura ubege ubehora wishimye kuko nacyo cyeze kiraseka yarangiza ariko ukeneye utuntu duto tumeze nka nwayo aho ni nkuburo aho ni nk'amasaka yarangiza utwo tuntu muri wowe tukaba tukubitsemo kubaho kwawe yarangiza ukadukesha byo ngibyo gusa iyo bimaze guhura ryabara ry'umutuku n'iry'umweru bikaba urwirungu biba bigiye gusa nuko ubwonko bwawe busa ntabwo bikwiriye ko mwicara ngo bivuge umugabo ngo nimuganira gato cyane ngo bikoma ngo nibyo ababyaye byababyaye ni ndetse wabisomye heza ubu se birakwiriye ko umugore agikoresha n'abana akikoresha umugabo akari ugihunga kandi ari we bose bahaha kubaho ntabwo bishoboka ahubwo birakwiriye ko niba utanyoye ibyo bikoma kora umutsima wabyo uwo mutsima wabyo wikumva kuzaharanira gusa udukati twa farine gusa bakuyemo ibiheri yarangiza baguye iyo farine yarangiza ngo twuhorera gusa ahubwo nako bita ngo ni pe mediocre wa mutsima utaryoheye amaso w'amasaka ya kera wo bakoraga bakuru yarangiza yego amajambere yaraje uzongera bikore bundi bushya hari utwuma two kubikora yarangiza urye ariko zirikana ngo umutsima ukomeza umutima vino izakesha mu maso amavuta nayo nuko nguko yarangiza ntabwo tubirira kuko biryoha ahubwo tugomba kubirira imirire myiza nayo irafasha rero de santé page ya 87 naho atubwira amagambo nkayo ngayo na 92 kugira ngo nibura buri wese agerageze gukurikirana mu ngingo zigiye zikomera kugira ngo nibura igihe twiga cyo kuba abantu barangaye gusa ahubwo tuye tuzirikana ngo bimeze bite page ya 87 haranse ngo notre corps est constitué d'éléments renfermés dans la nourriture que nous absorbons imibiri yacu ibumbabumbyemo intungamubiri ziri mu byo kurya twariye nos tissus sont soumis à une usure constante imihore yacu ingirabika zacu zihora zisaza ubutitsa uricara zikaba zishaje wahaguruka zigasaza wareba zigasaza mvuze ngo wareba zigasaza reka nyarukire kuri abantu bafite amatelefone abana birirwa bafashe abafite amateleviziyo abana bajya kureba za filime uko areba si igitangaza ko ashobora kwitegereza televiziyo yarangiza umunsi wose akarebesha iminsi 40 imbaraga zihwanye n'iminsi 30 yarangiza kamera nk'imodoka iri kuzamuka umusozi noneho mu minsi 30 akazaba arebye bingana n'imyaka 10 yazaya kwira ku myaka 10 akaba atangiye kureba nabi byongera ubwabyo gusa bitewe nuko imbaraga zo kureba yazikoreshe exagerama yarangiza yarakabije cyane mu kwitegereza kandi nta byo kurya yashyizemo byo kubihembura niyo mpamvu hakenewe ngo yavuze ngo nos tissus sont soumis à une usure constante imihore yacu isaza buri kanya le moindre fonctionnement d'un organe produit une détérioration gukoresha urugingo mu buryo runaka bidutera imbaraga zarwo kuyoyoka la réparation s'en effectue grâce à l'alimentation kongera gusanura cyangwa se kujyana muri aho ngaho mu bakanishi nta kindi gikora ubwo bukanishi keretse ibyo kurya twariye chaque organe requiert donc sa part de nutrition buri rugingo rwose rw'umuntu rukeneye umugabane warwo mu byo kurya ntabwo bisangira wowe uheruka kubishyira mu kanwa bikamanuka bikajya mu gifu igifu kiyashyira amara matoya akabivangura yarangiza akabisya kanabinogereza umwijima ukakira amaraso avuye mu mara matoya umwijima ugakuza ugapanga ugatandukanya ugasobanurwa yarangiza ukabona ukavuga ngo bino ni iby'ijisho bino ni iby'umusatsi bino ni iby'urwara bino ni iby'igufa bino ni iby'urutoke bino ni iby'umuhore bino ni ibyo ingirabika ibyo ni imisemburo ngengamubiri umwijima niwe uzi kubikuza no kubipanga ubwo bigafatanya n'ubwonko niyo mpamvu ingingo zawe zikeneye ibyo kurya izirwaye zishwe n'inzara ntabwo zishwe nuko warwaye kubw'ibyo rero indyo yacu nayo ikivura indwara chaque partie reserve nk'ubwonko rezose amagufa muscle imihore renere n'imitsi yumva exige chaque l'heure buri kintu cyose kiri aho ngaho cyose gifite isahani yacyo kigomba guhabwa niyo mpamvu ubwonko ntukabuhe amaguru ntukayihe iby'imitsi imitsi ntukayihe iby'imihore imihore ntukayihe iby'impyiko impyiko ntukazibihe iz'igifu iby'igifu ntukabihe umwijima ahubwo reka urugingo rwose rubone umwanya warwo wenda ntanze nk'icyitegererezo umwijima uwufatiye ibi bintu bikurikira uwuhaye inzabibu ukawuha na soya waba uwugaburiye neza
noneho kubw'ibyo ahangaha ati urakeneye rero kubw'ibyo ubwonko bwawe bugomba kurya, amagufa yawe agomba kurya, imihore yawe igomba kurya. Twongera kwibutsa benshi cyane ko amagufa arya ibintu bifite imboga nyinshi, navuga ngo nizo uruhare runini cyane cyane izitukura, iz'umuhondo n'iz'icyatsi kibisi iyo zihuye. Ubwo bivuze ngo wafata igisura agafata karoti agafata inyanya agatekera hamwe, yarangiza agaha abantu baba bariye neza. Niyo mpamvu havuze ngo tugomba kurya neza. N'est-il pas merveilleux de procéder par lequel nos aliments sont transformés en ça? Ese ntabwo muzi ko ari igitangaza kandi ko biteye ubwoba kureba ukuntu ibyo kurya bihinduka amaraso? Ese sample wa ya restaurant ici ize par le travail. Ese si igitangaza kubona ya maraso ari yakoreshwa ngo ajya gusanura ingirabika zamaze gusazira ku murimo jour et nuit, irasablement mu buryo budacogora ku manywa na nijoro, irapporte la vie et la force à chaque nerf, à chaque muscle, à chaque tissu. Buri gihe amaraso ku manywa na nijoro ubutaruhuka niyo azana imbaraga mu mitsi yumva, mu mihore ndetse no mu ngingo fatizo. Ahangaha ubwo rero ahangaha kwereka ko imirire myiza nayo itera amagara mazima. Page ya 92 ya Rayon de Santé mu isubi yaho ya 4 haravuze ngo les céréales dont on fait de différentes sortes de bouillies devraient être cuites pendant plusieurs heures. Rero igihe cyose ugiye gukora ibinyampeke mu bikoma uzareke bitinde ku mashyiga. Une nourriture insuffisante et des aliments mal cuits, ibyo kurya bidahagije n'ibitetse nabi appauvrissent le sang, bisiga bikenesheje amaraso. Iyo ibyo kurya urya bidahagije, ubwo bivuze ngo bya bindi iyo bavuze ngo birahagije birimo proteine, birimo ibiryoherera, birimo amavuta, birimo intungamubiri vitamine, birimo imyunyungugu ariyo sere minero, bikabamo n'ibyoza umubiri. Ibyo bintu bitandatu nibyo bavuze ngo indyo irahagije. Iyo uri ibyo kurya bidahagije kandi bigashyiraho no kuba bitetswe nabi, des aliments mal cuits, bibara bwa mbere ntibihagije, kabiri bitetse nabi, appauvrissent le sang, bikenesha amaraso, et affaiblissent tout l'organisme, biragenda bigaca intege ingingo zawe zose, bicrée une état maladif avec son cortège d'irritabilité et de nervosité. Maze yarangiza ingingo zawe zikatangira kuba icumbi ry'indwara, bigaherekezwa no kwivumbura buri kanya no kurwara imitsi. Les victimes d'une mauvaise cuisine sont légion. Abahitanywe n'indyo itetse nabi tibagira ingano. Sur ibyo de tombe on pourrait graver kumva za benshi ushatse wakwandikaho ngo en guise d'épitaphe, ugashyiraho ibara idafutika, ugashyiraho ikimenyetso ukandikaho ngo victime d'une mauvaise cuisine. Benshi ukwiriye kugera ku kaburi kabo hahandi hejuru yaho babahambye, aho bandika amatarika y'igihe bavukiye n'igihe bapfiriye n'ikibishe. Wenda umuntu yarakwiriye no kuvuga ngo aba bahitanywe n'imirire mibi, ou décédé en raison d'un mauvais traitement infligé à son estomac, cyangwa se apfuye azize ukuntu yafashe nabi igifu cye. Ni ikibazo rero kibabaje. Niyo mpamvu dukwiriye kurya neza kuruta ko ijuru rivuga ngo ibyaba byiza ko kwandika ngo uyu ntakimuhitanye kiretse ko yariye nabi cyangwa se ko yafashe igifu cye nabi.